Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandimwe arabaza ku bantu bazinjira mu ijuru badahanwe cyangwa se ngo babarurirwe. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala ni impuhwe z'Imana iziha uwo ishatse mu bagaragu be, ariko zishingira cyane cyane ku bikorwa by'umugaragu w'Imana nyagasani amushoboza gukora nawe akabigiramo ubushake kandi agahora asaba Imana ko Imana yakomeza kumushikamisha ku nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala no gupfa akiri kuri iyo nzira, kuko nicyo gikomeye kurusha ibindi. Muri aba bagaragu b'Imana harimo abazahabwa ijuru badahanwe cyangwa se ngo babarurirwe, kubera ko bazaba ari ab'ibikorwa by'ikirenga mu kumvira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aba ngaba bavugwa muri hadithi zitandukanye, muri zo nka hadithi ya Abi Huraira, Imana imwishimire, muri hadithi za Muslim, aho Abi Huraira avuga ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze ko abantu, itsinda ry'abantu muri ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rizaba rigizwe n'abantu 70,000. Iryo tsinda rizazuka rifite uburanga bwererana nk'ukwezi kuzuye, hanyuma abangaba bakazinjizwa mu ijuru batabaruriwe kandi nta n'igihano bahuye nacyo mu bihano by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ahangaha intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam mu gusobanura aba bantu, hejuru yo kuba bakora izindi ibada zose n'ukundi kugandukira Imana kose, bongeraho ko la yaktauna, ni ukuvuga ngo abangaba ntago basaba abantu kubotsa igihe barwaye. Aha icyitonderwa kuvura hakoreshejwe imyotso ni ubuvuzi bwa halali kandi bwemewe kandi bunavura muri Islam. Ariko noneho bo ntibasaba ko bavurwa bakoresheje imyotso, kubera ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo inni la uhibbu an aktawi, ariko njye ntago nkunda kwiyotsa, ariko yemeza ko ari umuti kandi uvura. Bityo kutabisaba no kwiringira Imana mu gihe cy'uburwayi no gutegereza ubuvuzi bw'Imana no gukoresha bwa bundi bwakoreshejwe intumwa n'ubwakunzwe n'intumwa n'ubwo Imana yashyize imbere kurusha ubundi, ibingibi babishyira imbere. Nanone la yatatayaruna, ikindi nanone nta nubwo bizerera mu myaku cyangwa se ngo bizerere mu nyatsi n'izindi mvugo nk'izo ngizo umuntu avuga azi ko ari ikintu cyoroheje, ariko kikamwambura ikuzo, kikanamwambura n'ishema, kikanamwambura n'ubunyangamugayo bukomeye cyane, cyangwa se n'ibindi byiza byo ashobora guhabwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko yemeye ko hari umwaku cyangwa se hari ibindi bivangira Imana muri gahunda zayo cyangwa se mu mageno yayo. Ikindi nanone wala yastarquna, nta nubwo kandi basaba ko basomerwa ruqiya, ntago basabwa ko basomerwa ruqiya. Ahangaha nanone gusoma ruqiya nabyo ni umuti kandi wemewe muri Islam udafite ikibazo namba. Ariko noneho iyo umuntu ashaka kuzura neza ntago abisaba, ariko kubyikorera arabyikorera kandi nta kibazo bimutwara, kubera ko iyo umuntu asaba ruqiya ni nkaho aba yizeye ko muti we kugira ngo ukore ari uko ugomba guca kuri runaka cyangwa se ko waca kuri runaka, mu gihe ibyiza kurushaho kandi byuza ari ukuba we ayisomera ruqiya, akaniringira ko umubano we hagati ye n'Imana umuhagije kugira ngo umukemurire ibibazo n'uburwayi, ntiyumve ko hari abandi bagomba kwinjiramo hagati, kuko rwa rukundo yakundaga Imana iyo akize rwongerwaho no gukunda wa wundi wamugiriye akamaro, kugira ngo wa muti cyangwa se bwa burwayi bashe kuvaho. Ibyo ngibyo rero bigabanya nanone mu gaciro ke, ariko bitavuze ko ari haram, ariko bigabanya mu gaciro k'ubugaragu n'ubugandukiramana bwe. Hanyuma intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga ngo ala rabbihim yatawakkalun, kandi biringira nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala mu byabo byose. Ahangaha ibyo basaba byose n'icyo bavuga cyose n'icyo bashyize imbere cyose aba ari Allah subhanahu wa ta'ala. Izindi mpamvu zose ziza ari impamvu, ntibazubaha ngo barushe Imana, nta n'impamvu bashobora kurutisha Imana ngo babe bakora icyaha kugira ngo bagere ku mpamvu runaka, cyangwa se ngo bagire icyiza runaka bazana, cyangwa se bagire ikibi runaka bikuraho, kubera ko iyo biringiye Imana gusa icyo gihe Imana ibahagije kandi ibakemura byose. Icyitonderwa ntago abangaba kugira ngo ujye muri iri tsinda ntago bisaba ko ugomba kuba udakora icyaha namba. Kirazira nta muntu n'umwe udakora icyaha, n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam nayo ubwayo utukosa duto twajyaga tuyibaho intumwa y'Imana ikicuza n'Imana ikayicyaha ikanayikebura. Bityo uwo ari wese akora icyaha no kumva ko hari umuntu w'umutagatifu muri Islam, ibyo ngibyo ni haramu, nta nubwo byemewe, kubera ko twese turi abanyabyaha, n'umunyabyaha mwiza ni wa wundi wicuza ku Mana. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo kandi ko ya korohereza mu kumwumvira no kumugandukira. Allahu a'lam.